bose kunsunitse habayiki kandi kibazo cyiza cyakugari kandi urabona inambara ya Ukraine niyo yabiteye kuko nkurukane soko nkwa none se sinakoraga muzagaruka inambara ya Ukraine basi ni mugabe n'ibyo kurya byarahenze urumva twaguye basi nuko ni mugabe ariko kwacu ni turi kwihaza basi none ndapfuka mu mbabare Vanilla de Quabos, number of cannons are both.